Yes, inshuti bakunzi ba RDG TV, nkomeje kuba nagenda bashimira cyane, nkomeje kabisa kuba nagenda shima uburyo mukomeza kugenda mubana natwe mu biganiro tugenda dukora, ndetse no muri byinshi cyane. Muraba agaciro cyane kandi muraba kubaho cyane, kuko muri comment, like, subscribe mugenda mukora, ibyo byose bitwereka yuko mudukunda kandi natwe turabakunda. Niyo mpamvu udukomeza kugenda tubahereza amakuru meza cyane yizewe kandi agezweho. Birumvikana, niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel ya Degen TV, kora subscribe, ni ingenzi cyane, ntiwakumva ko nari ingenzi. Biduhitera imbaraga zo gukomeza tugenda tubashakira amakuru, kandi iyi niyo channel ya mbere mu Rwanda yizewe ikugezaho amakuru avugwa mu kipe gihugu Amavubi, amakuru aza yizewe, apana biravugwa, tukagweza amakuru avuga ikiri ukuri, ikiri ukuri cya nyacyo. Yes, aka kanya rero icyo mpuzaniye uyu aka kanya mpuzaniye ikintu cya mbere bita operasiyo idasanzwe kuri Isamu Karenzi, waje kuba yatangaza ko abasore b'u Rwanda, ikipe y'u Rwanda ibayeho nabi mu buryo budasanzwe. Ariko birumvikana umuvugizi cyangwa se umwungirije muri Ferwafa kabisa yaje guhita amusubiza, birumvikana bidatinze yaje kuba yahita amusubiza, ndetse agenda agaragaza byinshi turi buze kugenda tubyumva. Hano dufitemo n'ijambo rye, birumvikana yewe dufite n'andi makuru menshi avugwa mu Mavubi, birumvikana ku ikipe y'igihugu Amavubi ikomeje imyiteguro ejo aho izabikina n'ikipe ya Lesotho, ari nayo ya mbere iyoboye itsinda. Birumvikana umunsi ejo nitumara kuba twayitsinda tuzahita tuyicaho duhite tuba aba mbere, birumvikana. Kandi gutsinda Lesotho nta bikomeye bibirimo, cyane ko umutoza yaje kuba yavuga yuko byinshi mu byo twize cyangwa se byinshi mu byo yaje kuba yakwiga nuko ikipe ye mu gice cya mbere ariho yaje kuba yatsinderwa ejo. Rero hakaba hari buze kuba haba impinduka, niyo mpamvu tugiye kuba twarebera hamwe ko zimwe mu mpinduka zishobora kuza kuba mu ikipe, birumvikana, kugira ngo ikipe ize kuza kuba yatanga umusaruro, cyane ko mu basore babanje umwe muri bo uwo bita Rafael York yamaze kuba iwe yakwisubirira iwabo kabisa mu gihugu cya Suede kabisa. Umusore yaje kuba yakwigendera kabisa bitewe n'imvune yaje kuba yagira, birumvikana. Kuri ya match murabizi yaje kuba yavunika igice cya mbere, igice cya kabiri ntabwo yigeze asohokana n'abandi bakinnyi ngo asubire mu kibuga, yaje kuba yavunika cyane. Rero uyu musore yaje kuba yahabwa uruhushya kugira ngo abe yataha ajye kwivuza, birumvikana, cyane yuko nta n'ikintu yari kuba yamara kabisa. Yes, twihuta cyane. Niba utarakora subscribe, please ndakwinginze kora subscribe. Subscribe ya ni ingenzi cyane. Maze rero twihuta ku kipe y'igihugu Amavubi, birumvikana. Ikipe y'igihugu nyuma yuko yaje kuba yatsindwa na Benin igitego kimwe ku busa, umutoza agakora ibishoboka byose akaba yasimbuza, ndetse ikipe mu gice cya kabiri ukabona ko nyuma ya rapurasomaje kuba yakora, ikipe yaje kuba yafataka gusa bitewe n'uko Benin yakinaga ikintu bita highline defense kabisa, aho yadefendaga ku buryo budasanzwe. Amavubi yaje kuba yabura uburyo yakwishyura igitego cyari cyatsinzwe bitewe no guhagarara nabi kw'abadefense, birumvikana, ndetse n'imikino idahwitse y'abakinnyi, birumvikana, b'Amavubi aho 11 bose buzuye baba bari muri box y'umuzamu kabisa, bari mu kibuga cy'umuzamu, bakaza rero kubw'uburangare bwabo kaza kuba batsinzwe igitego umupira w'umuterekano, aho bakoraga amakosa menshi yatumaga baterwa umuterekano. Rero umutoza yaje kuba yavuga yuko ibi bintu bikwiye kuba byakosoka, avuga yuko yize byinshi muri uriya mukino, kandi biri buze kuba byakosokera kuri Lesotho. Niyo mpamvu ngira ngo tube twarebera hamwe urutonde rw'abakinnyi 11 bashobora kuza kuba babanza mu kibuga ndetse n'imyanya yabo. Uru rutonde tugiye kuba nabakorera ni uko tunde twaje kuba twatekerezaho turirebaho twitonze cyane. Nawe niyo mpamvu ushobora kuba watubwira ati uyu muntu muri comment yawe kabisa, comment yawe ni ingenzi, ushobora kuba watubwira ngo uyu muntu ndi kubona mwashyize amanga yagakwiye gusimburwa n'uyu nguyu kugira ngo ikipe yacu ize kuba imeze neza, maze urutonde rwanyu nk'abafana namwe ndibuze kuba narukora. Ndakwinginze gukora comment muri comment yawe, maze tuze no kugendera ku bitekerezo byanyu, tuze kubakora urundi rutonde kabisa mu mugoroba w'uyu munsi, maze nze kubahereza credit cyane ku bantu bari buze kuba bagiye baduha uko babyumva,
muzamu rero umutoza w'u Rwanda ashobora kuza kuba nta gihindutse Ntwari Fiacre ntabwo ari buri buze kubanzamo, hashobora kuza kubanzamo umusore bita Maxime Westens, birumvikana guturuka mu kipe ya Union Saint-Gilloise yo mu gihugu cy'Ububiligi. Uyu munyezamu rero ukomeye cyane, ikindi kipe ya Union Saint-Gilloise inakina Champions League, birumvikana uyu muzamu niwe ushobora kuza kuba yagirirwa icyizere uyu munsi, cyane ko ubita Ntwari Fiacre ku mukino waherutse atigeze agaragara nk'umusore wari uri hejuru cyane, kandi n'undi nta gikomeye arusha uyu muzamu uretse wenda ari experience mu kipe y'igihugu Amavubi, birumvikana ariko umutoza ashobora kuza kuba yahereza icyizere uyu musore, maze uyu musore nawe akaza kuba yakwitwara neza. Uwo ni umwe mu myanya ishobora kuza kuba yahinduka mu kibuga, birumvikana mu mutima wa Adefense nta gihindutseho, nta kiribuze n'ubundi guhinduka. Kabiri haraza kuba hacaho umusore bita Ombalenga Fitina, kuri gatatu haraza kuba hacaho umusore bita Manishimwe Emmanuel Mangwende, uri no kuvugwa cyane mu kipe ya APR kabisa, ushobora kuba agiye kuba yamanuka akaba yagaruka, cyane ko iyi kipe ye bivugwa yuko ishobora kuba igiye kumurekura cyane ko amasezerano ye yarangiye, bikaba biri kuvugwa ko iyi kipe itazamwongera amasezerano. Ikipe ye yes ya Faraba yo mu misiri yo muri Maroc kabisa, uyu musore rero aribuze kuba yamanuka yaca kuri gatatu. Kane na gatanu ni Mandi Thierry ndetse n'uwo bita Amutsinzi Onze Jimmy, bagaragaye mu mukino washize rwose batameze neza batari hejuru, gusa uyu munsi bakaba bafite ishyaka ndetse n'ibyishimo byinshi, bakaba bafite kabisa icyizere cyinshi cyo kuba abaza kuba bakwitwara neza bagaragara neza imbere y'abataka ba Lesotho kabisa. Aba basore rero imbere yabo niho hasa nanone nk'aharimo impinduka, birabo niho hasa nk'aharimo impinduka. Kuri karindwi hacaga umusore bita Rafael Yorke, uyu musore birumvikana ubu ntabwo ari muri kampu y'Amavubi, hari buze kuba haca umusore bita Georgia Kwizera Georgia kabisa, niwe ushobora kuza kuba yanyura kuri ruhande. Ndetse kuri cumi na rimwe birumvikana ni Mugisha Gilbert Barafinda, umusore niwe uri buze kuba yabanza kuri iruriya ruhande ku munsi w'ejo kabisa, ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa 12 nibwo iriya match izaba yaba. Kuri gatandatu ndetse no ku munani no ku icumi niho hantu harimo impinduka zidasanzwe. Kuri gatandatu umusore Rubanguka Steve ntabwo ari buze kuba yakongera kubanzamo, birumvikana hari buze kuba hakina umusore El Capitano w'Amavubi Jihadi, niwuze kuba yanyura kuri gatandatu. Ndetse umunani uze kuba hacaho Muhire Kevin, imbere yabo nimero icumi Hakimu Sahabo, umutoza Amavubi ashaka kwataka ku buryo budasanzwe, niyo mpamvu ahisemo ikipe igenda kandi yataka, birumvikana abasore babiri b'abanyembaraga Jihadi ndetse na n'umusore bita Muhire Keveruni, ndetse imbere yabo hari tekinisiye Hakimu Sahabo. Yes, imbere yabo noneho umwataka tipike kabisa uri buze kuba yabanzamo ni Shuti Innocent, nta gihindutse uri buze kuba yasimburwa n'uwo bita Igitego Alutulo kabisa. Iyo niyo kipe y'igihugu Amavubi ishobora kuba yaza kuba yabanzamo ejo ku munsi w'ejo. Nongera mbasubiramo nirukanka cyane, muzamu ari buze azabanza nk'umusore bita Umutsimu Wesenizi, nta gihindutse imbere yabo hazaba hari gucaho umusore bita Ombalenga Fitina, Mutsinzi Ange Manzi Thierry ndetse n'umusore bita Manishimwe Emmanuel Mangwende. Imbere yabo gatoya hazaba hari gucaho abasore nka Muhire Kevin, Jihadi ndetse n'umusore bita Hakimu Sahabo mu kibuga hagati, birumvikana ku mpande abasore b'abawinga hazaba hari gucaho umusore bita Georgia Kwizera ndetse n'umusore bita Mugisha Gilbert aka Barafinda, imbere yabo hari gucaho umusore bita Nshuti Innocent aka Babyface kabisa. Abo nibo bari buze kuba abanyura mu kipe y'igihugu Amavubi ku munsi w'ejo, ku munsi wa Lesotho. Ese urabyumva ute? Ese urabona ari bande? Twe nabo ngabo ntitwahisemo kuko dukeneye ikipe igenda kandi yihuta. Ese wowe urumva ari bande bakakwiye kuba abajya mu kibuga? Ese urabona ari abatu? Wemeranywa natwe? Comment yawe ni ingenzi cyane, maze ntiwibagirwe subscribe niba utarayikora kuri iyi channel yacu
Yes, dukomeza kuri case kabisa y'ikipe y'igihugu amavubi birumvikana ku mibereho yayo umugabo bita Assam Karenzi umwe mu banyamakuru b'abasiniya cyane bakomeye hano mu Rwanda icyavuze burya abenshi twita tukemera kuri 100% kuko ni umugabo uzi gucengera kandi uzi kwinjira cyane uzi kumenya byinshi agacukumbura byinshi yagiye abigaragaza muri profile ye yose mu gihe cyose amaze mu mwuga w'itangazamakuru niko akora abafite amakuru adasanzwe abandi bantu babatazi ariko ayamenya rwose kandi nta mususo mu gupostinga ntajya ruswa ntake iya kibona amakuru rwose ahita atangaza birumvikana ariko ku munsi iwejo wejo mu gitondo nibwo yaje kuba ejo ku cyumweru mu gitondo kabisa yaje kuba ayatangaza binyuze ku rubuga rwe rwa Twitter rukunze kwitwa nka X ubu ngubu rwahindura izina rukitwa X yaje kuba ayatangaza yuko ikipe y'igihugu amavubi bameze nabi inzara iri kunuma ko bari kurara nabi muri hoteli bari baje kuba bacumbikirwamo muri Afurika y'Epfo birumvikana ko ngo bamerewe nabi bari kurara mu cyumba kimwe ari abantu bane birumvikana imibereho imeze nabi umugabo rero Assam Karenzi amaze kuba ajya bitangaza birumvikana hadaciyeho igihe kinini rwose hadaciyeho n'isaha nibwo ikipe y'igihugu amavubi muri Ferwafa kuri Ferwafa TV kuri channel yabo ya Ferwafa yitwa Ferwafa TV yaje kuba hanyuraho yese amafoto yaje kuba acaho video y'ubujyo ngo abasore babayeho neza igaragaza hoteli barimo igaragaza imirire bari kurya uburyo bari kuryama uburyo babayeho mbese muri iyo hoteli bagaragaza ubugirenze ari nziza cyane rero abantu benshi bakomeza kugenda babyibazaho byinshi bavuga se Assam Karenzi yaba yatubeshye ese Ferwafa kubikutwereka ni ukwiregura cyangwa wenda ari hari indi statement baza gukora abanyarwanda bakatubwira bakatumara impungenge ko abasore bameze neza bari buze ko batsinda bamera neza kabisa babigeza ku rundi rwego hadaciyeho igihe kabisa umwungiriza wa Ferwafa birumvikana yaje kuba yahita aganira n'itangazamakuru birumvikana ku banyamakuru bariyo hariya harimo ba Jacques Wobita Jean-Luc Ifurayacu Axel Lugangura ndetse n'abandi benshi bariyo hariya bitangazamakuru maze agenda yababwira amwe muri aya magambo akurikira ugomba gukina na Lesotho kuri uyu wa kabiri so Bwana Richard ngira ngo mumeze mute ekipe imeze ite kugeza ubu nyuma y'urugendo rurerure tuvuye Cote d'Ivoire twakina umukino wa mbere urakoze cyane bayingana tumeze neza uretse imbeho ubona irimo no kuvuga no gutuma mvuga nshize amaboko mu ikoti nuko imbeho hano itandukanye naho twari turi mu byukuri muri buka ko hari yashyushye yewe abantu bashobaga no kugenda bambaye t-shirts n'icyo ariko hano hari imbeho ariko mu ncamake mwuka muri ekipe umeze neza birumvikana match kiba urugero nkanjye by'umwihariko ndetse na yesi gitwagiye kubonana n'abakinnyi muri lokale birumvikana bose bari bababaye natwe of course na wari wishimye ariko ikingenzi si uko babara gusa ahubwo no kwigira ku makosa aba yarabaye kuri match ya mbere ariko umwuka umeze neza abakinnyi bameze neza bararyama neza ibindi bijyanye n'imibereho yabo bimeze neza nk'uko mwabibonye nta kibazo mu by'ukuri gihari kandi bafite morale iganisha ku kugira ngo makosa yose yakozwe kuri match ya mbere bayakosore kuri match ya kabiri kuko barabizi ko ibyabaye twarabibonye nk'abanyarwanda twese birumvikana nawe byashimishije ariko sinibwira ko urundi nk'uko bitadushimishije bahubwo ntabwo byabashimishije kurenza ku inshingano zabo ntabwo bazubahirije reka myitege so bafite morale mu buryo twibwira ko twiteguye mu by'ukuri ibirenze ibyo twabonye kuri match ya mbere muri match ya kabiri so support yo kubaha cyangwa kubabwira ati dukeneye wenda morale yatuma dutsinda umukino wa kabiri ishingira ku mibereho myiza mubaha ngira ngo tubwiye naho ikipe y'igihugu yagereye ariko noneho ku rundi ruhando urahakomozaho wongera udukomoreze ese aba ari indi mobilization irimo gukorwa niba ari n'abanyarwanda bake baba hano kugira ngo tugire iyo support iri off pitch yego urakoze ibyo uvuga nibyo nuko nabivuze ubushize kimwe mu kintu turimo gukosora gikomeye no kureba amvirano mu mukinnyi yabamo mu buryo buri holistic harya twibwira ko dushaka kumusoro ku mukinnyi mu buryo bw'ikibuga kumureba mu mukinnyi nyine kuri match ariko match ijya kuba hari ibintu byinshi umukinnyi akeneye ahatuye amasaha agomba kubona ibyo agomba kubona ku gihe ibijyanye n'imibereho ya haryama
ushize natanze urugero rw'uburiri cyangwa se igitanda muri hoteli kwa cyo kintu kirusha ibindi byose mu maro cyo kuba ari cyiza ariko by'umwari cyo mvuga niki nuko bangwa environment abari migomba kuba ari environment ituma uruhare rw'ahatuye rutagira uruhare mu kuririza zitaze iyo hasigaye bikaba imyitozo ye bikaba iby'umutoza mubwiye ibyo rero twarabikoze ahantu batuye nkuko bigeze no kubitangaza ariko nahitwa the capital Zimbabwe na hantu heza mu byukuri harimo hantu heza hano muri muri Durban kandi mu byukuri hari byose bakeneye ushaka gym ushaka swimming pool ushaka ibyo agomba gukora byose bijyanye na massage n'ibindi hari facilities rwose zo kuri 5 star class uburyo nacyo bazo kimwe bafite ikindi cyo ibijyanye na morale ituma bashobora gutsinda turabizi ko ubushobozi bafite ni nabyo twanababwiye cyaje nuko nakubwiye tujya muri local room iyo umuntu afite talent akintu musaba no kuba calme no kukurikiza uyu mutoza amubwira turiza tudashidikanya mu byo arimo kutwizeza mu byo umutoza arimo kuvuga muri shanje mazakora ko twiteguye kureba match nziza kandi zaduhare zita zirinzo twabonye kuri match ya mbere yego abafana twavuganye na numuyobozi nuko ubushize n'umuntu byagenze muri Kodwari naha twavuganye n'umuyobozi ushinzwe abanyarwanda batuye hano tuvugana na ambassade yewe niba nani gihindutse dufite na namakuru ko ambasaderi wacu muri Afrika y'Epfaza bari ku mukino niba nagiye nusaza hazahagera muri Durban ejo mu buryo abafana hari nabazava mu ntara zitari hano gusa muri Durban bazazana amabisi icyo turimo gukora no kugira ngo ejo mu nama tuzakorana n'abantu ba Lesotho hazabeho kwemeranya nkuko byagenze n'ubundi cyangwa nkuko bigenda kuri match batwakira kuduha amatike menshi atuma abafana nkuko nubundi twababonye muri community yavuye muri Côte d'Ivoire igihe twari turiyo nahanga hari ko bizagenda bazaze bicare hamwe bafite ko bafana yewe numvise ko hari nabo ibirango bashatse bizabaranga mu buryo twibira ko nabo none hano nituvuga ngo bazangana nkaba hari ariko nabo nibeshe nkuko barimo kubitwizeza so bazaba hari rero muzababona rwose ku munsi wa match hari n'ibyatambutse ku mbuga nkoranyambaga sinzi niba namwe mwabibonye kuva hari aho bamwe bararanye muri shambura bibane so kuri kwa byo nokuwe cyabaye ntabonye murabivuga urakoze cyane anyway iyo umuntu atangaje ibintu yabitangaza makuru ya F cyangwa atayafite icyabaye niki nkuko iri ya hotel mwayibonye nkuko nayivuze ari 5 star hotel ifite amashambure ari muri kategori yitwa wayita nka suits kuvuga ngo ni inzu mu byukuri iba ifite ibyumba bibiri cyangwa wewe na binarenga ikaba ifite naho yakira abantu nka lounge urugero ariko iyo byumba bikaba ari ibyumba bitandukanye ni ukuvuga ngo kiba ari icyumba kimwe gishobora kuba gifite ibitanda bibiri hakaba hari n'ikindi gishobora kuba gifite ibitanda bibiri noneho hakaba hari nka suiting aho bahuriramo ariko mu by'ukuri umuntu wese arara ku gitanda cye kandi ku byumba binini byagenewe n'ubundi gusavinga izo papasi zombi so icyabaye ni uko ku muntu muri gurupe y'abantu nko muri 48 wagombaga kuba yenda yakabonye ibyumba bibiri bituma abantu barana ariko ubwo nicyo icyo mbivugira ni iki ni uko ikitwa abakinnyi uko basanga barara murabizi ubundi barara ari babiri mu cyumba ni ibintu bizwi biri international birumvikana barara ari bonyine na basta so ibyo kuvuga ngo abantu barara mu cyumba ari bane ibyo nako byabaye wabitangaje ibyo byose sizo yibwiye ariko I mean umuntu wese abagenzwa n'icyo utazi wenda hari umuntu muri delegation abivuze ariko kuri kuriho nuko yewe ni wabonye iri hotel uko imeze sizi nayo standard design niba zakwemera kurara ko muri bane mu cyumba gushoboka so ibyo nago ari byo ngayo nguko kora subscribe kuri channel yacu ni turayikora ikiganiro cyo nakagaruka amakuru ni yandi yo mu kipe y'igihugu amavubi iyi ni Degen TV kora subscribe ni turayikora maze ukomeze kugenda uryoherwa n'ibiganiro tugenda tuguha ciao ciao.